Mu kagari ka Burima mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'umwana uri mu kigero cy'imyaka itatu wishwe n'abantu bataramenyekana bakamunigisha ikiziriko ubundi bikarangira bamutaye mu musarane. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV mu gahinda gakabije cyane bavuga ko ngo bababajwe cyane no kumva inkuru mbi yaba bagizi ba nabi bishuye umwana w'igitambambuga bavuga ko ngo yari amahana akabije cyane. Uwo mwana bamunigishije ikirere bamufata n'imyenda ya mama we niye bamutamurura musarane mwabonye. Kubwira ishyari riri muri iyi si ntabwo yoroshye. Kubera iki? Kuko uyu mugabo bari mu guba baragiye gufata umwana bakamuta mu icyo kinogo ni umuntu ufite ubwenge bwinshi bwaturenze. Yaragiye akabacumbikiye umuntu mu nzu arangije nyirabayazana umwana mwica kuwa gatandatu arangije afata undi mupagasi ati munjyanire mu kinogo. Ubwo wumve kandi wa muntu afite ababyeyi abana nawe ni umubyeyi mbo urumva hariya leta w'umwe ivuga ngo tubijishe rya bagenzi bacu twe tukimara kubona uriya mwana muri kirya kinogo yatuteye agahinda muri wese iyi ni muri wese rwose kuko ibiti babikuyeho barangije umwana bamucurikamo umwana yaramaze mu iminsi itatu mutabizi bakeka ko ngo umugabo witwa Bizuru Noheri ariwe wabarakoze aya mahano bitinu ko ngo yagiranye amakimbirane na nyina w'uyu mwana kubera ko ngo uyu mugabo ngo yaje kwibihene maze ngo uyu mugore aza kubibwira inzego z'ubuyobozi yuko ngo uyu mugabo yibyihene ibyatumye ngo uyu mugabo witwa Bizuru Noheri ngahigira uyu mugore yuko ngo azihimura none bagakeka ko ngo ari we wabakoze amahano dore ko ngo ahise anacika muri aka gace atakigaragara. Nubwo abaturage bavuga ibi banakeka ko ngo uwitwa Gakote yaba yarafatanyije icyaha n'uyu mugabo Noheri nubwo we yaje gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo akomeze gukorwa iperereza. Ubundi azwi ku izina rya Gakote ariko yitwa Manuel na n'ubundi uwo mama ariho yamusigaga yaba yatashye bwije akaryama umwana aryamanye n'abana arangije rero umwana yaraye mu rugo rwe agiye kumubaza umwana yanga kumubwira umwana hari akaba bakeka ko ari waba waramwishe kuko bigeze gufata ihene muri asikano ruguru rw'iki kigo yayibye aranayibagira iwe uwo Noheri uwo mama rero ko yabaga mu rugo bamubaje nk'umuyobozi atanga amakuru y'ibyo yabonye akaba akeka ko ari we bamwishe kuko yatanze amakuru. Mukeka nibyo dukeka mukeka ibiki ko wenda akaba Noheri yarareze uwo nyina yarareze Noheri uwo mwana wenda akaba yaragize ate akaba akihorera eh nibyo turimo gukeka akihorera none se uwo witwa Gakote bafashe Gakote ngo baramukubaza amakuru ariko ntitwari twamenya amakuru ari buvemo kuri Gakote yavuze Manuel. Ntabwo byoroshye kubona nyina w'uyu mwana ngo aganire n'itangazamakuru nubwo twari tugeze ahacumbitse ariko bamwe mu baturage batubwiye ko ngo atorohewe ngo ari mu gahinda kamukomereye cyane. Mu cyifuzo cy'aba baturage bifuza yuko ngo hakorwe iperereza ku rupfu rw'uyu mwana wari ufite imyaka itatu wishwe maze bakamuta mu musarane ngo aba bagizi ba nabi baramutse bamenyekanye ngo bakatirwe urubakwiye. Nyina nawe ubu yakuyemo gusara nta n'ikintu yakubwira kuko afite agahinda kanini yaturitse umutima natwe byaratugoye noneho kubona uwo mwana turangiye muri tuwareta aho twumva ni inkuru ikubitiye mu gati leta ni umubyeyi ariko leta kubera yakuyeho ngo igihano cyo gupfa biriya ntabwo ari byiza bakagombye kujya bahana ikosa bitangiriye kuko nicyo kizamara ubwicanyi buri ku isi. Si naho nyine waba wumva naho hose muri Ruhango hari ubwicanyi burenze kamere bose ni ukuri kw'Imana bakagombye kujya bamurasira n'imbere y'umuryango we w'uwo muntu yahemukiye ni mpene yuryewe ndarukase. Nsanzabandi Pascal ni umunyamabanga nshinga y'ibikorwa w'umurenge wa Kinazi aganira n'itangazamakuru nawe yaduhamirije amakuru yuko ngo uyu mwana w'imyaka itatu yishwe n'abagizi ba nabi bataramenyekana ndetse ngo bakaza no kumuta muri wese aho ngo banasanze banamunigishije ikiziriko mu ijosi yamaze kwitaba Imana. Uyu muyobozi avuga ko ngo hakiri gukorwa iperereza ku by'urupfu rw'uyu mwana dore ko ngo n'umurambo we waje kujyanwa mu bitaro bikuru by'intara kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma. Umwana witwa
Ishime Brice w'imyaka 3 yaje kuboneka mu musarane w'umuturage bigaragara ko yapfuye ariko umwana akaba n'ubundi mu makuru atangwa yari yabuze kuwa gatandatu mu ijoro ryo kuwa gatandatu ko nyina yatashye agasanga umwana atari mu rugo akomeza kwizera ko umwana yaba yajyanywe na se kuko ijoro mu gitondo nibwo twamenye amakuru ko umurambo w'umwana ubonetse mu musarane w'umuturage mu nka metero 500 uvuye aho umudamu yari atuye twabonye ku kagozi kari mu ijosi ariko no inzego zishinzwe ziri gukurikirana ngo zirebe ko ngo urupfu rwa rufitanye isano n'uwo mugozi cyangwa se rwa rufitanye isano n'umwanda wo muri toilette. Ibi si ibintu bisanzwe kumva umwana w'igitambambuga w'imyaka igera kuri 3 utabasha kugira urwanya cyangwa se ngo amutuke yishwe n'abantu batazwi aho bari banafashe umugozi bakawunigisha mu ijosi bikarangira ahasize ubuzima. Kuri ubu urwego rw'ubugenzacyaha RIB ruracyakomeje gukora iperereza nubwo ari ukekwaho witwa Gakote wamaze gutabwa muri yombi undi nawe ukekwaho witwa Noheli nawe akomeje gushakishwa n'inzego z'iperereza. Nyakwigendera Tuyishime Brice wishwe n'abagizi ba nabi bataramenyekana aho bamutaye mu musarane. Imana imwakire mu bayo. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi ni mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi mu kagari ka Burima ndi mu ntara y'Amajyepfo. Ni igikorwa yakoranye n'itsinda rigari ryabo bari bifatanyije kwibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi ahari umuhango wabimburiwe no gusura ibice bitandukanye bigize uru rwibutso banasobanurirwa amateka yaranze u Rwanda yerugeje ku mahano ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Tuza aha ngaha tubanje guca ku rwibutso ruri hari ikiyo rushyinguye mu mibiri irenga 30,000 mbako na abantu benshi batutsi bishwe icyo gihe ni ibintu rero bibabaje twagiye dukurikira amateka yahabaye abari bari bagiye badusangiza amakuru amateka yabaye uburyo byari ibintu bikomeye abantu bicwa nta kirengera ariko turashima ingabo zari za RPF zafashe ya mbere zikaza kubohora u Rwanda turabashimira rwose ubwitange bagize nari n'icyifuzo bari bagize aho twabura kubivugaho bavuga batese uru rwibutso imibiri iri hano mu kiliziya bimeze bite bizagenda bite ariko ibyo twabwiye ko ari inzego zigenda zibiganiraho kandi kuba bari hariya ntabwo nabyo hari ikindi kintu bigaragaza kuko abantu bahungiraga mu kiliziya no mu nsengero kugira ngo babone amakiriro ariko kubera ko Jenoside yari ifite ubukana bukabije ntabwo uwo mutima abantu bawugize wo kubareka ngo babeho. Nyuma yo gusobanukirwa amateka ndetse no kuganizwa byinshi ku mateka yaranze by'umwihariko aka karere ka Nyaruguru hakurikiyeho igikorwa cyo gufasha abaturage mu bijyanye n'ubufasha butandukanye harimo kubashyikiriza ibitenge n'inkeshatu zagabiwe bamwe mu baturage bavuga ko ari ibyishimo kuri bo ngo kuba ariko bageze umugisha wo kongera kunywa ku mata. Barashumbuje igenda bashimiye murakoze ndabashimiye Imana ibahe umugisha mwese yananyambitse namukimiye Imana muhe iruhuko ritagenda ujya mureba ku manywa n'injoro byanandenze nishimye bampaye inka yo gutunga ngiye njye kunywa amata mbona ifumbire ndashimira ubuyobozi bwiza na Karine kandi Imana imukomeze imurinde. Umuyobozi w'aka karere wungirije wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango yashimiye by'umwihariko umutima wa kimuntu yagizeho kuza gufasha aba baturage ndetse no kuza kumva amateka y'ahakomoka nka kimwe mu butumwa amugenera. Kumuha umwambaro ni isuku, kumuha inka ni ukubona amata. Umukecuru ashobora kuba atakibyara ariko nawe akeneye ubuzima bwiza, ashobora kuba afite abuzukuru yagabira n'abandi akaboroza kuko uyu muco wo kugabirana no guhana inka ni gahunda yagira inka twese aho tuyikomora turabizi n'umukuru w'igihugu ko agenda agabira abaturage. Aba nabo rero zororotse inka zikabyara bakabona amata dufite n'imihigo myinshi ariko umuhigo wa mbere ni uko tugira abaturage bafite ubuzima bwiza. Mujya mwumva mu
Mungu yugaruhu hameza mkuru wiji huku wikihe, hawa kusozu mwaka, hawa kuhuta njira, yifuriza batura jie kuhusima mkisi. Na tukerero tulifuza yuko, abatu wa gabiwe, nabandi hirja no hino, izingaza za wawera, imbaru tso hiterambe, sujo wabjeji. Nituzu mvangu wa igurishije, nituzu mvangu wa haibibuto jingirapa, nituzu mvangu wa iraje kukasozi ya lugwa iguro nungwe, muhi ingu bugazi. Mufata nya, izinga, tugomba kuzisura tukaziherekeza mpaka zibageje ku iterambere ndetse dushake n'ubwatsi ibyo ngibyo n'imirenge yazagiyemo tuzabikurikirana reka no gufata umwanya muremure rero nkomeze nshime kandi mfatanye n'ibikorwa bacu Karine mu magambo make no kukubwira ngo God bless you kandi ahuvanye imana ihakuba inshuro zinga ijana zirindwi magana atanu izitabarika zose kugira ngo ibyo wagezeho nabandi babiboneho ku ruhande rwa Karine nawe avuga ko ibi byamukoze ku mutima ndetse akanashimangira ko abahakana bakanapfobya genocide iyi ariyo nzira nziza yo kugira ngo babashe kumenya amateka babashe no guhangana n'abahakana bakanapfobya genocide yakorewe abatutsi mu w'igihumbi 1994 ni mu rwego rwo kugira dufatanye kwibuka twese nari nsanzwe n'ubundi nibuka mu tundi turere mu myaka ishize so impamvu naje angana naje kumenya ko ariho mu rugo bavuka ko ndavuga ababyeyi banjye niho bakomoka so nahise mu buryo kuza mparebe byahuriranye no n'igihe cyo kwibuka ndavuga ngo mbakuza nkareba ko hameze amateka yaho ko Jenoside yagenze muri 1994 noneho naje nk'umwuzukuru nanga kuza na imbakoboko abahakana na abagaya kubera ko ibyiza wahakana abanje kureba hano hari ibimenyetso nk'ibyo twabonye muri kiliziya ya Kibeho hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko genocide yabaye so abo bahakana hari abahakana bitewe n'ubumenyi bukeya hari n'abahakana bitewe n'uko babwiwe n'abashishikariza guhakana icyo babonye ahubwo ibyiza bakaza bakirebera kugira ngo babashe noneho kumenya ngo babandi batubwira ko itabaye baratubesha cyane batubesha natwe noneho twabyumvaga noneho twabibonye turabahamya bwo guhamya ko yabaye Karine avuga ko we n'itsinda bari kumwe iki gikobwa ngo bazakomeza kukigira ngaruka mwaka ntikibeye muri karere ka Nyaruguru gusa ahubwo kikabera no mu tundi turere dutandukanye BTN TV mu karere ka Nyaruguru ho mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valensi papi.